Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze muri twe. Mana ndakwinginze kugira ngo unyeze untunganye, kuko ijambo ryawe rirambwira muri Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 16 ngo muzababera kuko ndi uwera. Ni itegeko wadutegetse ryo kubabera. Mana ntitubyishoboje kubabera, ariko turashaka kubabera. Ijambo ryarambwira ngo gukiranuka kuva imbere yawe, dushoboze kuba imbere yawe Mana, kugira ngo tubashe gukiranuka. Data wera, ndaguhendahenda mu izina rya Yesu Kristo, uduhe intwaro zose z'Imana. Tubabarire kubeshya, abadayimoni bo kubeshya ndabirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire kutizera, dayimoni wo kutizera ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire ibyaha byose bikorerwa mu isi Mana. Tubabarire ubusambanyi, abadayimoni b'ubusambanyi ndabirukanye mu izina rya Yesu. Data, turashaka intwaro zose z'Imana. Ijambo ryawe niko ritubwira mu Befeso igice cya 6 uhereye ku murongo wa 10, atubwira kwambara intwaro zose z'Imana no gukomerera mu mwuka no mu bushobozi bwawe Uwiteka. Ugera ku murongo wa 18 atubwira intwaro zose z'Imana. Ndazishaka Data, ndashaka intwaro zose z'Imana ngo dukenyere ukuri, makuvugisha ukuri, ukuri Yesu Kristo kube muri nge. Ndakwinginze imukuri magukenyera umusirikare wikwije, wambaye ibimurinda hose, intwaro zose makukenyera ukuri, kandi mpe no gukiranuka. Utwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, magukiranuka Mana yanjye. Nigenzura nge nsanga hose nera, nta cyaha mfite na kimwe cyobuza guhora imbere yawe. Intwaro ya 3 ngo kandi twambare n'inkweto, aribwo butumwa bwiza bw'amahoro butwiteguza. Ndakwinginze Mana, unyoze hose, unyuhagire, kugira ngo ngende njye kuvuga ubutumwa nera rwose, nk'ubwonko heshejwe, akanwa kavuga ibyo gukiranuka, amaso yanjye akiranuka, amatwi yanjye yumva ibyo gukiranuka, hose noneho unyuze n'ibirenge, nasinge kuvuga ubutumwa bwiza natumwe nawe. Umpe kukumenya, ne kuzaba mu mugabane wazabwirwa ngo sinigeze nkumenya, ngo mwumve imbere mwabivume mwe. Mana ndakwinginze, amaraso Yesu Kristo anyeze rwose. Uwiteka unyiyereke, ndashaka mu maso hawe, ndashaka gukiranuka n'ubwami bwawe. Nibyo kiza imbere byonyine, ibindi bizasabira inyongera. Ndakwinginze Nyiringabo, ndakwinginze Data wa twese, Mwami Mana, ndakwinginze mbe n'intwaro ya 4 yo kwizera. Ntabwo nakwishoboza kwizera, makwizera kugira ngo bashe kuzimya imyambi y'umubi yose yaka umuriro. Ndakwinginga Nyiringabo, ndaguhendahenda Data wa twese, n'ingabo y'intwaro y'ingabo, kugira ngo bitere umwanzi yantera byose bashe gukingaho kwizera. Ndaguhendahenda Mana, ndaguhendahenda Data wa twese uhoraho. Mwami Mana, umpe n'indi ntwaro ya 5, agakiza kabe ingofero, makwambara Yesu Kristo. Umutwe wanjye utekereza ibya Yesu Kristo, ugengwe nawe. Umutwe wanjye intekerezo zanjye zose, imigambi yanjye mbwirwe nawe, ne kuvuga ibyo nibwira, ne gutekereza ibyo nibwira, ahubwo unyobore
umutwe niwo ugize byose, umutwe niwo uvamo igicumuro, umutwe niwo uvamo no gukiranuka. Ngaho Yesu Kristo we wera ukiranuka ube mu mutwe wanjye, umbere ingofero gakiza. Ndashakiye intwaro, ndashakiye intwaro, ibitekerezo byanjye nibiguma imbere yawe, ntabwo nacumura. Niyo mpamvu musabye agakiza, musabye agakiza ngo abe muri njye, ngo abe ku mutwe wanjye, kontorora ibintu byose. Yesu Kristo niwe mutwe w'itorero, itorero ryawe wemera wishimira, kuko itorero uzaza kujyana ari uwagukiranukiwe, atari idini runaka, ahubwo n'uri muri iryo dini agukiranukiye. Mwami Imana unyobore, ngwino ngwino umutwe w'itorero, ngwino gakiza, ngwino nkwambare mbere ingofero, ndakwinginze Mana. Intwaro ya gatandatu ni intwaro y'ijambo, n'ijambo ryawe rimbemo wese hose rinyobore. Ubuzima bwanjye bwa buri munsi mpore nibwira iby'ijambo ryawe, amategeko yawe aba ariyo nishimira, amategeko yawe aba ariyo nibwira ku manywa na nijoro, amategeko yawe ngenge muri byose, guhera mu itangiriro ukagera mu byahishuwe. Amategeko yawe nyubahirize, amategeko yawe abe mu bwenge bwanjye, abe mu nkingi z'umutima wanjye. Ndakwinginga Nyiringabo, ndakwinginga Data wa twese, amategeko yawe, ijambo ryawe ribe rigwiriye muri jyewe. Yesu yagiye atsindisha Satani, handitswe ngo ryandike muri njye mvuga, handitswe ngo itegeko, ijambo ryawe warambwiye ngo nitwe ryandikiwe, nituryubahiriza naryo riradukorera kuryubahiriza. Maze aho rivuga ngo abakiranutsi bazagubwa neza, ngubwe neza. Maze aho rivuga ngo hahirwa uwumvira Uwiteka akamubera ibyiringiro, maze iri jambo ryinkorere. Aho ijambo ryawe rivuga ngo ntugire umwete wo kubaha Uwiteka no kumvira amategeko yayo ngutegeka uyu munsi, ngo imigisha yose izakuzaho, uzagira umugisha mu murima, mu gitenga n'ikiho cyawe uvugiramo. Mwami Imana, ijambo ryawe ribe muri njye maze rinkorere. Ndakwinginze Mwami Imana, ngira umugisha kuri konte, ngira umugisha mu mudugudu, ngira umugisha aho ngenda hose, kuko ijambo ryawe riri muri njye, makuryubahiriza mbere ubuzima busanzwe, gukurikiza amategeko yawe binyorohere, kuko ari ibindimo. Ndakwinginze wese njye hose mb'ijambo ryawe ribe muri njye rikwiriye hose. Ndakwinginze Nyiringabo, ndakwinginze Data wa twese, ntabwo uzigera wima ibyiza babigusabye. Ibyo ndi kugusaba ni byiza Mana, ndakwinginze unyumve Mwami Imana, uhora ukereye kutubabarira. Nzi ko wampaye imbabazi, nyuma y'imbabazi rero nta rubanza, ko wambabariye rero Mana. Uwiteka uranyumva, ubwo ijambo ryawe rivuga ngo amatwi yawe ahora yumva umukiranutsi, amaso yawe ahora areba umukiranutsi. Amaso yawe ntamveho, amatwi yawe ajya anyumva. Uwiteka ndakwinginze, uhoraho ndaguhendahenda mu izina rya Yesu Kristo. Umenye Imana n'intwaro ya karindwi, intwaro ya karindwi n'umwuka wera, umwuka wera w'Imana ngwino muri jye. Mana waravuze ngo ntuzigera wima umwuka wera bamugusabye. Ndashaka umwuka wera, ndashaka umwuka wera abe muri jyewe. Umwuka wera wavuze ko wamuduhaye nk'ingwate, ni ku ijambo ryawe rimbwira
mu Bakorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 1 kugera ku murongo wa 5 ngo iyi ngando twambaye ubu ngubu, uyu mubiri twambaye uyu nguyu uzabora, ariko hari iyindi ngando waduteguriye itarakozwe n'intoki, uyo ngiyo wadusigayeho umwuka wera w'ingwate. Bivuze ngo ufite umwuka wera afite kwizera gukomeye, afite ingwate azatanga kugira ngo abone umubiri nyawo originale, umubiri tuzambara mu ijuru. None rero Mwami Imana, ntafite mwuka wera ntacyo naba mfite. Mwuka wera niwe muyobozi, mwuka wera niwe uduhishurira, mwuka wera niwe utubwira aho umwanzi yadutegeye. Yigeze abibwira Elisa, amubwira aho ingabo z'Abasiriya ziri butere ziturutse. Mwuka wera yigeze amishurira abaje kuntera, baje kunteza ibirozi. Uwiteka rero mwuka wera ndashaka kubana nawe buri gihe mu mwuka wera, mu mwuka wera ndakwinginze Nyiringabo, ndakwinginze Nyiringabo, mu mwuka wera. Utari mu mwuka ntiyarwana n'imyuka mibi ikorera mu kirere ngo abone abatware bafite ubushobozi. Ni imbaraga z'umwijima, ni imyuka mibi itari mu mwuka, rero ntiyamenya kurwana n'imyuka mibi. Ndakwinginze mu mwuka wera, ndaguhendahenda Mwami Imana, ndaguhendahenda Data wa twese n'imbaraga za mwuka wera. Ndaguhendahenda mu izina rya Yesu Kristo, mu mwuka wawe wera. Ndaguhendahenda Mana, mwitse Satani n'abadayimoni, umwuka mubi wose wo kutizera ndawunanije mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zirwanya amasengesho ndazirukanye mu izina rya Yesu. Ndatwika ndakongora imbaraga z'abarozi mu izina rya Yesu Kristo. Ndatwika ikitavuga Imana cyose mu izina rya Yesu Kristo. Ndatwika abadayimoni na Satani baducumuza mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga mbi z'umwijima zitugeza mu byaha ndazirukanye mu izina rya Yesu. Umucyo wawe Mana nutumurikire, umucyo wawe nugota abantu mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo imbaraga zibohoka zigere ku bantu bose, bave mu bubata bw'ibyaha mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengera abantu bose mu izina rya Yesu. Umucyo wawe umurike, imbabazi zawe zitugote mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana, Mana ishobora byose, urakomeye, urahambaye, Uwiteka uragutse, nta yindi Mana ibaho, ni wowe wenyine, ni wowe ushoboye. Uri Imana nyamana, uri Imana itinda kurakara, bifite kugira neza kwinshi. Ndakwinginze utabara abatuye isi, uturengere Mana, udukize icyaha. Ndakwinginze Mana, uburinzi bwawe butubeho, amaraso ya Yesu Kristo atugote, atubera uburinzi. Ibitero by'umwanzi biteza indwara ndabyirukanye mu izina rya Yesu. Ibitero by'umwanzi biteza impanuka ndabyirukanye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zizana ibyago n'amakuba ndazirukanye mu izina rya Yesu. Mpamagaye amahoro y'Imana, amahoro yawe Mana abe ku bantu bawe, amahoro yawe abane n'abantu bose. Ndakwinginze Nyiringabo, turagushaka Mana, utwiyereke Mana. Ndashaka mu maso hawe, ndashaka kukubona. Uwiteka ntuwampishe, ndakwinginze Nyiringabo, ndakwinginze Data wa twese, Mana ikomeye, Mana isumba byose. Ndakuhendahenda kugira ngo usuke ububyutse mu isi. Uwiteka Mwami Mana, mwuka wera agende ku bantu, abakangura bari basinziriye bakanguke, bave mu mwijima bagere mu mucyo w'itangaza. Ndakwinginze Mwami Mana,
ndaguhendahenda nyiringabo, abarwayi wakize, uri umukiza Mana, ndakwinginze, abafite inyota ubamara inyota, Uwiteka ndakwinginze, ndaguhendahenda mu izina rya Yesu, abashonje ubagaburire, ndakwinginze Mwami Imana, gupfundura ikiganza cyawe ugahaza kwifuza kw'ibiriho byose. Mwami Imana rero tubanje ubwami bwawe nibuze muri twe, bube muri twe bugwiriye, ndakwinginze Nyiringabo, ubwami bwawe nibuba muri twe, iby'ibwami biradukikiza, ifeza n'izahabu biri iwawe, iyo ubihamagaye byose birakwitaba. Mwami Imana rero data, ijambo ryo rikatubwira ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibindi byose muzabyongererwa. Nicyo tubanje Mwami Imana, ndashaka gukiranuka, ndashaka ubwami bwawe bwonyine, ibindi byose bizaza tubyongererwa. Mwami Imana, ndashaka ubwami bwawe, ndashaka kwera no kutagira ikizinga na kimwe, nta cyaha gito ni kinini imbere yawe. Ndashaka kubaho mu buzima budakora icyaha na kimwe. Uwiteka Nyiringabo Mana ubishoboze, kuko nta na kimwe nakwishoboza. Mana yanjye warambwiye ngo kugira ngo mbeho nta cyaha na kimwe nkora, nuko nahora imbere yawe, no guhora imbere yawe simbyishoboje. Ngaho nabyo bimpe Mana, nta na kimwe nishoboje, mbashe kuba imbere yawe. Kandi urambwira ngo ikindi cya kabiri ni uguhora nirukana imbaraga nyagasani, kugira ngo mbashe nirukane dayimoni na Satani, kuko ari bo baducumuza. Ndabatwitse Satani, ndagutwitse Satani, ndakunanije mu izina rya Yesu Kristo, ngutwikishije amaraso ya Yesu Kristo, ngutwikishije umuriro w'Imana. Ndagutwitse Satani n'abadayimoni, ibitero byose mbiburijemo mu izina rya Yesu. Urakoze Mana yacu, urakoze kujya wumva gusenga, urakoze kunyumvise. Uwo umugisha abantu bose, nta mugisha uruta kukumenya. Urakoze Nyiringabo, urakoze. Nzi neza yuko Nyagasani umpaye intwaro zose z'Imana, kandi uko mfite intwaro zose z'Imana, nta rugamba na rumwe ruzananira. Mana ushimwe, kuko nizeye ko umpaye guhora imbere yawe, ibitekerezo byanjye bigahora bigutekereza, simpuge na gato, ibitekerezo byanjye bikayoborwa na Yesu Kristo. Ibyo ndabyizeye Mana, ndizeye ko ubishoboje, ndizeye ko umpaye kwizera, ndizeye ko nari nambaye ubusa ukabunyambitse. Uwiteka Mwami Imana, akaba atari njye ukiriho, ahubwo ari Kristo muri njye. Urakoze Mana yacu, urakoze, uragahora ku ngoma. Urakoze Mana ikomeye, izina ryawe nirihimbazwe iteka ryose. Haleluya. Urakoze, ni mu izina rya Yesu nsabye nizeye, amen.